turagushima rwose nziza kubibungabunga twese birakureba ndi umuhanzi uhanga byose ndi umushusha turagusigara rugaba yangabiye guhanga turagushima rwose umushinga mwiza nawe undi ndirimba niba udasumbwa rwose ariko se udukuye haga ubwo ko dukundana haga twese umugabo natanga ni kabonya ndetse na kumvizanya ubwo waraje urebye kabonya urebye ubwiza bw'umudugudu wacu urebye ubuyobozi bwiza n'abaturage beza uti aba bantu wabaha inama bagahuza ubwayo imbaraga zabo ntibabyaza umusaruro ubutunzi bwabo ntabwo watinze mushinga mwiza ako kanya buraduhuje inama ubwacu turazihuza amakoperative turayashinga none ubu turishimye dufite ikigega cy'umudugudu gifasha abatuye umudugudu kwiteza imbere iyi nkunga y'amafaranga ndetse n'amahugurwa ntituzabitesha agaciro turari gusezeranyije aya mahirwe atarageze ahandi ni wowe tuyakesha umushinga mwiza kubwo kuduhugura rwose umushinga mwiza kwita ku bidukikije simbabeshya amazi n'amasoko tubicunga neza gutera ibiti biri mu nshingano zacu ibiyaga n'ibishanga turabibungabunga umuturage wacu atema igiti kimwe tugatera birindwi itotorerwa kubera gutera ibiti by'imbuto ziribwa akayaga keza kagera iwacu za nka mwaduhaye tukanwa yazo tumeze neza simbabeshya ubu turarya ariko si nziza ntabwo ziguma mu mudugudu honyine turi kuzikwiza n'ahandi hose uwiga mu majyepfo abibwira abaho uri ku kazi mu burengerazuba nawe abibwira abaho kugira ngo bikwire u Rwanda hose u Rwanda rwacu ruhore ku isonga dufite iwacu ibishanga byiza amasoko ndetse n'imigezi myiza bibereye amaso simbabeshya twirinde kubyangiza kuko bidufitiye akamaro ayo mafi ari mu biyaga by'iwacu twiyabuza gukura ngo turye twenyine nitureke agakura tuzahaga ndetse dusagurire n'amasoko bityo agafaranga kiyongere aho dutuye iwacu dufite ibiti byiza bikurura iwacu akayaga keza bikurura imvura ikagera hose tweza imyaka tukabaho neza tugashisha twumva mureke twicare tujye inama dutema igiti kimwe dutere abanyamahanga bakunda u Rwanda bakunda yuko tujya inama imiyoborere myiza iri ku isonga imibereho myiza igera hose kuko iyo baje baza bishimye bishimiye kureba ibyiza bitatse u Rwanda iyo bahagaze ahangaha bareba imirambi myiza ya cyohoha bumva batatasimba benshi warakoze cyane umushinga mwiza rwose uwo twabanaga nabyo tutabizi kubera inama mwaduhaye turi gushishikariza urubyiruko gutera ibiti cyane cyane ku bigo by'amashuri ikigo cya Kibusa ndetse n'ikigo cya Gitagatazi bambera abahanga hatewe ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'ibiti by'imbuto ariko si umushinga mwiza turagushimira ubumenyi usushyira mu makoperative turahamya ko azabaho igihe cyose kuko gukura abayobozi bayo utazasenya ukuboko azabyara baturage mwese muri aha uyu munsi dufashe rwose itagira ukwisa tuyinanitse kuko idukunda tubungabunga urusobe rw'ibinyabuzima cyane cyane urubyiruko dushyiraho akacu kuko turi bato twebwe igihugu cyacu tumaze amaso ejo hazaza yemwe abasigaye mutari mu makoperative harabura iki kugira ngo mwegere abandi kabonya ndetse na kumizanya ntizibabere urugero murebereho mwese rubyiruko nimuze twese twegerane twihangire imishinga ibyara inyungu twegere ibigo by'imari imirenge sako bdf bizadufasha twiteze imbere turarokose izaduha inama simbayibagize yewe nk'umuhanzi ndagushimye nzakuririmba aho nzajya hose koperative kabonya izajya gutaramira kubera ibyiza ugejeje iwacu turagushimira rwose nziza
bayobozi bakuru muri aha reka tubatumiye kuri uwo muhagenda ngo tubwirire umukuru w'igihugu cyacu turi intore ziragusumbwa abo utoza turi inyuma yawe abaturage b'umudugudu wa Rugarama twishimi n'iterambere riri iwacu sinasoza natanze inama duhuze inama nk'abanyarwanda dukwiye kuba ntibindeba ngo birebe uriya tubungabunge ibidukikije twese yari umusizi nzira gusigara mutatowe mu batabeshi nzira gutindira nko mu ijambo sinzitinya ndabitondora nkayitura abayitumiwemo bagasigaranisa aho natorejwe basanze ari mu murenge wa Musenyi akagari ka Nyagihunika ku mudugudu wa Gatoki ekore purayimari kigusa kugera wa Sebeya.